Ishimwe Pierre Mari yari mu izamu, Clement na Yunus bari muri axe kabiri, ho Fitina Ombarenga, gatatu niyo Mugabo Claude, gatandatu hari habanjeho Ngabo Nziza Pacifique, umunani Ruboneka, 10 Memel Dao. Arawuzi mwinshi. Mwinshi cyane, agenda Ukabije. akora amafente menshi cyane. Tuzamuganira hejo nibwo Wing tuzinjira muri imwe technique. yari iriho Gilbert, indi wing yari iriho uwo bita Watra rutayizamu. William. Togwi William. William Togui Mel. Ibitego bine byatsinzwe na Togwi na Watra Mamadou Sy. Na Mamadou Sy na Ruboneka. Abataka bose Abo baratsinzwe rero kuri batatu. Twavugaga iyo 11, abakunzi ba APR bavuze ngo barabona ariyo 11. Ahantu hashobora kuzajya hahinduka ni kwa Gilbert no kwa Ngabonziza Pacifique, urimo urabyumva? Cyane. Ariko abandi Ariko buriya ngo Ngabo abandi Pacifique, Ngabo Nziza mw'abantu mwe. Hagahinduka. Birashoboka cyane. Hakajyamo Dauda cyangwa Kisekiganda. Reka nkwereke gato ku makuru mfite. Sekiganda ngo ntabwo yakiniye ku Mbere munsi ko w'ejo. wenda ku Niba hari umuntu wishimiwe cyane Shyorongi, umwana w'Umunyarwanda uvuye muri Polisi, Pacifique Ngabo Nziza, birashoboka cyane ko pe azabona iminota myinshi yo gukina. Azabona umwanya wo gukina. Hari impamvu ejo yabanjemo, nubwo wenda Sekiganda Undi afite akabazo muntu k'imvune. washimishije abantu. Sekiganda we yagize ikibazo Erega cy'imvune mu Sekiganda yaje mfundiko. baramubazi. Baramubazi. Ntabwo Ariko ameze neza, ntabwo ntarakira. Pasi kubanzamo ariyo mpamvu yo kuba Sekiganda adahari, kuko bari no gushyiramo abandi. Arimo arakora neza. Hari impamvu bari kumushyiramo, ngo rwose yakumvise umutoza cyane. APR ifite abakinnyi 29. Urakoze kuvuga 11 babanjemo. Igice cya mbere kirangiye bakuyemo abo 11 bose, bashyiramo abandi cumi 11 n'umwe bashyashya. Umva abandi 11 rero: mu izamu hajemo Ruhamya Nkiko, kuri kabiri Kagege, kuri gatatu Bugingo. Umutima wa defense wari urimo Suwane na wa mwana witwa Ndowa Alex wavuye muri Gasogi. Dauda yari ari kuri gatandatu, Dauda wakinnye neza, umwanya uriho competition kuri gatandatu ikomeye. Ramazani yari umunani, Ramutse yari ari ku 10, Lamine Ba bamuhengetse uruhande rumwe, urundi rwariho Kiwanuka, hatatse Mamadou Sy. Iyo ni ikipe ya kabiri ya APR, nayo yakina Kandi shampiyona y'u Rwanda. Comedy ntawe uri. Uretse ndaziguha neza. Iraguha haji. Noneho abo bakinnyi barakinnye, ku minota ya 70 APR yongera ikuramo bane muri ya kipe ya kabiri yasimbuye, izana aba bakinnyi. Yakuyemo Lamine Ba, ikuramo Kiwanuka, ikuramo Mamadou Sy, ikuramo na Ramputi. Abo basimbuwe na Haji na Muzungu na Arsene na Froduwari. Abo bari mu ikipe ya gatatu. Nyamukandagiriza ica umuntu rimwe izabyaza umuntu. Bakoze 22, APR abo ni ikipe barindwi. izafata ikayikubita igapasuka, ikipe Jacques yavuze ngo hari umunsi nzatera ikipe bitanu ni izina yitwa ry'Imana. Rayon Sport. Noneho ubugabo bamaze kuba, twavuze 11 babanjemo na 11 abasimbura, babaye 22. Kongeraho bane bandi basimbuye, babaye 20 n'umunani. Karikire manta ego, 22 guteranyaho bane. 26. 26. Kongeraho Nari ndangaye, nari Yarashyizeho ndangaye abandi mu message. Nari ndangaye hano mu ma message. Wari kureba 7000. Yabereye hano. Wari kureba 7000 iri kuri YouTube. Karikire mentale najya no gukora ikizami. Anyway, Ariko biriya nta 7000 kibazo. Dukomeze. Najya no gukora ikizami. Uwo bita Sekiganda Ibere yavuze ko afite ikibazo cy'imfundiko. Yego. Omedi mama we ararwaye, yasubiye Uganda kwita ku mubyeyi we. Hanyuma Adolphe, sinabwira Umuzamu. ishoti uriya Yamukubise mu myitozo. Ku izina ry'Imana. Urubavu Adolphe. rwarahiye. APR ngo iri kwibaza ngo dushake undi muzamu. Bro, ngo Pierre ari muri comfort zone, aratuje, ewana ngo arisinziriye. Yavuze ati: "Uyu muntu se ntago yakoraho." Ibaze ko Ruhamya Nkiko ariwe wasimba Adolphe, atanabonye na 11. Ubwo urumva ko mu izamu ni ahantu APR muri recommandation Pierre yari akeneye umuntu bakompeta, ariko za ndani zikomeye ku bafana ba APR Ubwo bakwishimira abakinnyi rero. bawe 29 rero, kuba waruze 26, kongeraho batatu batari bahari. Batari bahari. Aha. Adolphe na Omedi Yego. na mugenzi we Ariko w'Umugande. bazatiza. Ntibazatizamo Sekiganda. batatu. Iyo kipe Urakoze ahubwo kunyibutsa. izatiza. Ugira se Iyo ngo kipe ntigateguye izatiza. ako ngako. Muzungu witegura ushobora kujya muri Marine. Cyane. Ariko rero Froduwari witegura ushobora kujya muri Marine. Arisene Tuguma, umwana w'iwacu hariya kabisa za Kabuye, witegura ushobora kujya muri Marine. Nibagende Abo batatu bashobora hakiri kare. gutizwa. Niba ari na match Marine iri gutegura za pre-season nazo, bamenyerane n'ikipe. Babe bagenda Oya, hakiri kare. nibagende bafashe Oya, umutoza. nibagende n'umutoza bashyira muri système, n'umutoza bashyira muri Nk'ubu Marine iri système. kwitegura None se match. bazagenda ryari? Ibyo bintu hashize umwaka bavuga ngo bazagenda. Bafata icyemezo. Bazagenda ryari? Uriya mutoza Axel, okay, tureke kubitebyamo, ngo yaravuze ngo. Ntabwo nshaka ko hari umukinnyi uzavuga ko atahawe umwanya. Umwanya. Nimureke mbakoreshe. Buriya ngo yatinze no mu bintu bya tactique, ejo tuzabyinjiramo, tuvuge uko atoza n'imitoreze n'uko ashaka ko bakina n'imibanire n'abakinnyi. Ariko yaravuze: "Mureke manze bose mbahe umwanya." Bazaba bakina, APR igiye gukina friendlies eshatu nyuma Ejo yazo. muzakina na Gorilla. Nyuma yazo Ejo bazakina na ngo nibwo Gorilla. azafata decision. Umva rero, porogaramu ya APR ya pre-season, ibi bya Gorilla se birakomeye? Reka, biroroshye. Ejo mu gitondo APR Shyorongi irakina n'Intare, ikipe ya mbere nyine y'abasimbura. Izo ntare ngo zarashe Polisi. Nimugoroba. Zimeze. Yego, nimugoroba saa 9 APR irakina na Gorilla ya Alain Kirasa na Rwaju uri muri stage. Idukubise Na Buba Sibomana. Nta ribi, tuyikubise ubwo ntimwankira. Baye mbasabye imbabazi, musenge sinzanganye nayo. Niyo yatsinda 4-1 ntakibonye, nahita mbahitana hano, ntimwankira. Anyways, ako nako gutera. Nakanyuzamo. Ariko APR, umva indi match ifite ikomeye, ekipe ya CHAN ya Nigeria izaba iri mu Rwanda iki cyumweru. Ku cyumweru bazakina muri Stade Amahoro na APR. None umva ibintu bikomeye rero, uzi ukwezi kugiye kuza, ibintu bigiye kuba se. APR izakina na Azam i Kigali. Izo nazo yawe n'umuntu wo muri APR. Azam. Ah, umuntu wo muri Belgique uramubona? Cyane. Feitoto. Uramubona, rafiki yako? Azam ngo yasabye APR kuza mu Rwanda bagakina. Simba Sport Club, APR yarababwiye ngo: "Mwadusabye kuza kuri Simba Day, natwe muzaze dukine match Nyarugenge." Mwipime. Simba ngo nayo igomba kumanuka. Kaizer Chiefs ku itariki ngo hagati ya 17 na 16 ngo ushobora kuzaba iri i Kigali ikina na APR. APR ngo irashaka gukora pre-season itabaho. Azam, Simba, Kaizer Irimo Chiefs. Azam, Simba na Kaizer Chiefs, bakagenda bakina ngo mu byiciro Izo bitandukanye. ni match ndinda, izo ni zo match zo gupimira ekipe Ngo ni izakina Champions Izo League. ni zo ngo match. ni ibiri gutekwa. Ni intare ndinda za Umva icyo ntuze. détails zivuga, rafiki yangu. Ejo tuzajya mu mikinire yayo, uko yatsinze Gasogi n'imikinire. Ariko umva zandani rero icyo zivuga kwizigira. Zandani zikavuga ko Azam ngo yabwiye APR ngo: "Tuzimenya ibintu byose mwe Ni mutwemerera Azam match." yasabye match. Yego. Ariko Azam ngo irashaka yuko nirangiza gukina na APR ngo yasaba na Rayon match. Nabyo rwose ngo nyuma ngo ishaka kuzasaba Rayon Ni ukuvuga match. ngo ni Azam yifuza kuza muri pre-season i Kigali. Hanyuma APR, kuko Simba yatumiye APR, ko yatumiye Simba, APR yarayibwiye ngo: "Mureke twebwe ibyo tuzabasha kubakorera tuzabamenya muri Kigali, hoteli, kurya, kwidepurasa, ariko iby'indege mwitegere, ziriya ni ikipe z'abakire." Monde Uja aravuga ati: "Apo ni sawa." Kaizer Chiefs ya APR yarabwiye ati: "Twebwe ibijyanye n'indege mubitubareho, nimuzi Nyarugenge icyo tuzabafasha ni ukubarangira amahoteli meza, mwibukingire, mwigaburire, tubashakire n'umuntu ubaha imodoka nziza zibatwara, muze dutere match." Ibiganiro birarimbanyije. Zandani zikavuga yuko iyi nyamukandagira ngo nitureba nabi muri uyu mwaka, ngo budget ya APR bikagenda neza, uko bimeze nyine hariya muri MINADEF, kuko bashoye amafaranga menshi uyu mwaka muri bare urumva n'imyaka 2 bamaze bagura abanyamahanga n'ibindi, ngo umwaka utaha APR ngo ishobora kongeramo abakinnyi Axel batarenze abanyamahanga batatu bakomeye, ngo harimo umuzamu. Batangiye gutekereza imyanya bazakoraho, bakongera amasezerano ba Watara bazaba bayashoje n'aba bakimeze neza, ngo bakagura n'abandi bakinnyi babiri. APR ngo irashaka kuzakoresha amafaranga miliyari y'amanyarwanda umwaka utaha, ikaguramo abakinnyi batatu. Izajya igura umukinnyi 300,000 by'amadolari. Hagati ya Wa magana wundi atatu ubyaza. Hagati ya 300 na 500. Batatu gusa, wa wundi ubyaza. Oya. Ngo ntuyibwire, ntuyitere ibintu by'imbabazi. Irashaka kuzajya ikubita amakipe 6. Sinzi ya APR ibintu ishaka, ariko nge zandani zayo namenye nizo.